Nibyo mwaramutseho neza mwese muduteze yombi muhereye mu bice bitandukanye, ndabasuje kandi mbifurije kugubwa neza. Mbone kubaha ikaze kuri uyu munsi wa none. Turi ku itariki 28 z'ukwezi kwa gatatu umwaka w'ibihumbi 2026. Tugarutse kandi nanone kuri inshuro muri studio, kandi nanone nta kindi kitugaruye, nta kindi kituzinduye. N'amakuru y'ibiri kuvuga ku butaka bw'uburasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. N'amakuru nanone agaruka kuri iki kibazo, nibyo bintu tugiye kuba twagarukaho, nibyo bintu tugiye kuba twavugaho. Nta kindi kintu kiduteranyirije ahangaha. Bantu rero mudukurikiranye muri mu mpande z'isi zigiye zitandukanye, mboneyeho kubanza kwifuriza kugubwa neza, ariko by'umwihariko ku muntu waramaze gukanda subscribe cyangwa se sabone, urumva ko bari iby'agaciro. Ku bantu mwamaze kubikora sava, abandi nabe nicyo gihe ni nako kanya kugira ngo kandi mukore kuri ako kabuto. Reka twinjiye mu makuru rero nta gutinda, ibindi turaza kugenda tubigarukaho. Wa muntu we, abarwanyi ba F23 bakangaranyijwe ku buryo bukomeye cyane n'igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, nyuma yo kugaragaza ibidasanzwe ndetse no kwerekana imyitwarire ikomeye cyane. Ni mu gihe abarwanyi baketse ko barimo FARDC ndetse na Wazalendo baba bamaze kwinjira muri uyu mujyi wa Goma, bwe mu bice n'ubundi basigaranye, dore ko byinshi muri bice byamaze kugenda bitwarwa na Wazalendo, ndetse ibindi bakomeje kugenda babivamo bigahita byigarurwa na Wazalendo. Ibyo rero tukaba tugiye kuba twabirebera hamwe. Biravuga ko guhera ku itariki 26 mu masaha ya nimugoroba nibwo abarwanyi bo ku 23 batangiye igikorwa cyo kugenzura umujyi wose, ndetse bahita bashyiraho amasaha ya kare, ariko ntabwo higeze hashyirwa hanze itangazo riboneye risobanura iby'iki gikorwa ndetse n'uburyo bigomba kugenda. Ariko itangazo ryashyizweho n'aba barwanyi ni itangazo ryasobanuraga yuko mu by'ukuri abantu bagomba gutaha hakiri kare, kubera ko bakekaga ko baba bamaze kwinjirirwa. Niko byagenze, kuko uwatinze kubikora we yarafashwe, by'umwihariko barimo urubyiruko rwose rwatinze gukora rwose icyo gikorwa rwarakusanyijwe. Ariko 23 ntabwo iri kugarukira aho ngaho gusa, ahubwo biravuga ko no mu ngo aho iri gukeka ko hashaka kuba hari Wazalendo, hari gukeka ko hashaka kuba hari FARDC baba bamaze kwinjira muri uyu mujyi, bagiye bakora ikintu bita rwose kwasaka, barajagajaga bayira hasi hejuru, ibintu bajugunya hejuru. Ari nayo mpamvu umwe mu batanze ubuhamya muri aya makuru rwose y'ibyabaye yavuze ati njyewe namaze guhunga, aho bita Kajede, ati namaze kuhava, namaze kujya aho bita Mugunga. Amakuru akavuga ko ku itariki 27 guhera ku isaha saa 10 za mu gitondo. Iyo tuvuze saa 10 za mu gitondo ugira ngo urabyumva ko haba hakiri kare cyane rwose. Ku isaha saa 10 za mu gitondo ku munsi w'ejo, igikorwa nibwo cyatangiye. Goma yose bagira batya barayizenguruka, hanyuma barasaka hasi hejuru. Ni nyuma y'uko bari bamaze kwakira amakuru ko hari benshi binjiye muri uyu mujyi, ndetse bagira ubwo baravuga bati birashoboka ko haba hinjiyemo aduyi. Abo ni 23, kuba ari yuko ubwo M23 yatangiraga kuva aho bita Lubero mu matariki 28 y'uku kwezi. Lubero bazamuka bakubitira ahangaha za Warikare, bagenda basohokamo, dore ko ubu ngubu bivuga ko abarwanyi benshi baje bagera bita za Kanyabayonga, Limbongo ndetse n'ahandi. Ubwo ni muri Lubero y'amajyepfo ndetse na Rucuru, niho abarwanyi 23 bari baturutse muri Lubero, nibo kuva mu midugudu itandukanye igera hafi muri 7 basohotsemo rwose, ndetse no mu bice by'ahangaha muri Warikare. Ngira ngo murabizi, tugenda tubigarukaho umunsi ku wundi, icyo ni ikintu tumaze iminsi tugarukaho. Nta kindi kintu cyahise gikurikiraho, ni uko bakimara kuva muri ibyo bice nyine, abaturage bari baragiye bakorana nayo 23 muri ibyo bice izi nyeshyamba zavuyemo, tayari bahise bavuga bati akacu karashobotse, tayari bahise bavuga bati ibigiye kutubaho mama yake na yake biraza kuba biteye ubwoba, cyangwa se biraza kuba ari ibindi. Bamwe bagira batya bahungira mu gihugu cya Uganda, bamwe bagira batya rwose bahungira mu gihugu cya Uganda. Abandi kumara guhungira mu gihugu cya Uganda, nk'uko amakuru agenda bitangaza bivuga, abandi bakomezanya n'izi nyeshyamba bazigenda inyuma, none bajya mu bice
zari ziri mu kugenda zihugiramo za Limbongo, ndetse abandi benshi cyane bahise bagira baca bongera mu mujyi wa Goma. M23 rero ayo makuru yaje kuyamenya, imenya ko rwose ngo yaba yinjiriwe, hanyuma rero ihita itangiza ibyo bikorwa. Icyo ni kimwe mu biri kugaruka, ariko bivuga ko M23 buriya ngo yaba iri no kwishakira abarwanyi bo kwerekeza ku mirongo imbere ku rugamba, nyuma yo kubona ko muri iyi minsi bitayoroheye ndetse ikomeje kugenda itakaza umubare mwinshi w'abarwanyi. Iyo nayo ngo mu by'ukuri ni imwe mu mpamvu ziri gukekwa n'abaturage, kuko hari urubyiruko rwinshi ubwo M23 yakoraga iki gikorwa itigeze isiga inyuma, yahise icakira rwose irarutwara, ariko biranashoboka ko barimo special force baba bamaze kugera mu mujyi wa Goma, kandi M23 urumva nyine ko yabihuritse ku buryo budasanzwe. Yabihuritse rwose, buriya niko bigenda, kandi buriya umujyi nk'uyu nguyu iyo habayeho kuba hagiye kubaho kuwufata cyangwa se kuwucakira, mu buhanga bukomeye cyane hagomba kubanza kugeramo icyo bita intelligence igomba kubanza kuhagera, igakabuta amakuru mu nguni zose, ikamenya aho mu by'ukuri ufite imbaraga nyinshi cyane, ikamenya hari imbaraga nkeya, ashobora kwinjirwa n'adashobora kwinjirwa, aho ufite ibirindiro, aho abasirikare bawe baba bahagaze, ku buryo byose bagomba kwinjira muri uwo mujyi mu gihe cyo kuwufata babizi neza. Ni mu gihe n'ubundi kuri ubu igisirikare cya leta ya Congo FARDC gisa nkaho cyategetswe kwinjira mu mujyi wa Goma kigafungura ikibuga cy'indege, dore ko mu nama iheruka na Tresike Ikomba Wagner yabitangaje ndetse anabigarukaho, avuga ko byanze bikunze nta kintu kigomba kubaho, ikibuga cy'indege mpuzamahanga kigoma nta yindi mpamvu itekerejwe cyangwa se yibajijweho, ikigo cy'indege mpuzamahanga cya Goma kigomba guhita gifungurwa. Misiyo z'abakomando bazaza gufata uyu mujyi, gucungura uyu mujyi ndetse no gufungura ikigo cy'indege mpuzamahanga cya Goma zo zamaze gutangwa, dore ko mu nama yabereye i Paris tariki 30 Ukwakira 2025 hahise hatangwamo miliyari 1.5 y'amayero. Ni amafaranga menshi. Ahangaha rero ngo harimo misiyo z'abakomando kabuhariwe ba FARDC ndetse n'abacancuro bakorana n'uruhande rwa leta, ndetse kandi si bigarukira aho ngaho harimo n'abandi n'ubundi bazemera gukora muri iyi misiyo zabo nyine zamaze kugira iki, zamaze gusohoka. Kama mbaya mama yake na mama, nibyo mba nkubwira nti ibi bintu birimo biragenda bihindura ishusho. Niyo mvuga nti birimo biragenda bihindura ishusho, ntugire ngo ni amakabya nkuru, ntugire ngo ni ikindi, kuko uyu munsi uyu mujyi wa Goma nk'abantu mwe uri target. M23 rero iti twe twatangiye kubahiriza amasezerano ya Washington, ati ahubwo murebe Kinshasa, ati kuko twebwe ibyo mwadusabye byo kuva mu bice turi kubikora. Abandi bati nta mabura kindi, nuko mubona yuko n'ubundi mudagifite ubushobozi bwo kugenzura ibyo bice byose. M23 ariko twebwe turi kuva mu bice. Ni nyuma y'uko abarwanyi M23 bavuga yuko bamaze kugenda bava mu bice bari barigaruriye mu rwego rwo kubahiriza ibyo basabwe na Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ndetse ni mu gushyigikira ngo amasezerano ya Washington na Doha, dore ko ku munsi w'ejo aba barwanyi ba M23 bagize batya bakubita hanze icyo bise itangazo. Iri tangazo ngo ryasobanuraga byose M23 iri gucamo muri iyi minsi. Mu by'iri gucamo ngo harimo kuva muri ibyo bice n'ubundi bari barigaruriye. Ikindi kintu ngo kirimo nk'uko byagaragaye hano, ngo ni ukuva muri ibyo bice ariko bakamagana ngo ko bari kugabwaho ibitero. Ngo bari kugabwaho ibitero rwose. Kuri inshuro ya 23 iravuga iti twebwe mumaze kutuzahaza, ati kandi ibyo bitero ngo biri kwibasira abaturage. 23 riti reka ducunge hakiri kare, ati reka ducunge hakiri kare rwose uyu mujyi wa Goma naho bitaza kugenda gutyo, mu gihe bari kubona ko ngo muri Kivu y'Amajyepfo bitoroshye. Turebe ubutumwa uwo bita Lawrence Kanyuka yashyize hanze ku munsi w'ejo mu masaha nimugoroba. Twumve se uyu Lawrence Kanyuka uvugira abarwanyi ba FC23
n'iki yavugaga n'iki yari arimo atangaza ko ubona ko aba barwanyi rwose byamaze kugenda bibakomera cyangwa se bitaboroheye mu buryo bugaragarira buri wese cyangwa se bugaragarira uwo ari we wese. Urabona ko AFC 23 kugeza uyu munsi ari ikibazo. Ni Lawrence Kanyuka rero mu butumwa yashyize hanze ku munsi w'ejo mu masaha ya mugoroba, avuga rero ku bikomeje kugenda bikorwa, ashinja ubutegetsi bwa Kinshasa kugira uruhare. Iyo yavuze ubutegetsi bwa Kinshasa ni coalition yose nyine aba arimo kugenda agarukaho agaragaza ko hari ikibazo n'imbogamizi ndetse ngo n'ibibazo bari kugenda bahura nabyo, aho yavuze ko ubutegetsi bwa leta ya Congo ngo bwateguye ibitero bikomeye cyane. Ibyo bitero ngo bikaba bigabwa kuri aba barwanyi. Ni itangazo ryo ku wa gatanu tariki 27 Werurwe 2026, bati mu ijoro ryo ku wa kane tariki 26 Werurwe 2026 saa 3:40 z'ijoro kugeza mu gitondo cyo ku wa gatanu tariki 27 2026 ahagana saa 2:20 ingabo zishyigikiye ubutegetsi bwa Kinshasa bagabye ibitero bakoresheje indege zitagira abapilote drone zituritsa kamikaze zigamije abasivile mu gace ka Mikenye ndetse no mu nkengero zako. Ibi bitero byahitanye abantu 2, bisiga undi umwe yakomeretse bikomeye ndetse binasenya amazu menshi, bituma imiryango myinshi isigara mu gahinda n'ibyago bikomeye. Ubu butumwa Lawrence Kanyuka yashyize hanze bukomeza bugira buti: izi mvururu zabaye mu gihe AFC 23 yari imaze gushyira mu bikorwa ingamba zo kubaka icyizere, ikaba isaba ko abaturage b'imbere mu gihugu n'umuryango mpuzamahanga babibona, cyane cyane ku bijyanye n'uko ubutegetsi bwa Kinshasa bukomeje kwanga kubahiriza amasezerano bwangiranye Doha na Washington ndetse no gukomeza gufatanya n'umutwe wa FDLR wagombaga kuba waramaze guhashywa. Ubutegetsi bwa Kinshasa buzatwara inshingano zose ku bikorwa bikomeje kuvugwamo guhanagura ubwoko, ethnic cleansing, biri kubera iminembwe, cleansing, ndetse no ku bwicanyi bukomeje gukorerwa abaturage bo mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Congo. Uwo ni wo bita Lawrence Kanyuka rero wavuze ku munsi w'ejo ati: twebwe turimo kugerageza kubahiriza ibisabwa, twavuye mu bice mwarabibonye, atari ko igisirikare cya leta ya Congo cyo gikomeje ibikorwa byo kuturasa no kutuzahasa ndetse ngo biri kwibasira abaturage cyane. Iyo ni AFC 23 yagaragaje ko ngo mu by'ukuri yagaragaje ko ngo abarwanyi bayo bari guhura n'uruva gusenya nyuma yo kuva mu bice ngo bari kugenda bagabwaho ibitero rero. Gusa benshi bakavuga bati AFC 23 yagerageje rwose kuva mu bice bucece, ati yagerageje kuva mu bice bucece, ati rero uku kuva mu bice kwayo bucece ngo burango kwari kugamije guhita bagaragaza nyine ko leta ya Kinshasa ariyo irimo gukora ibikorwa nyine bitari byo. Wazalendo rero bati twebwe iyi myanya murayivamo tuyijyamo. Ku munsi w'ejo masaha make yatambutse rwose abitwa Wazalendo bashyize hanze urutonde rw'ibice bamaze kugeramo. Ibyo bice bamaze kugeramo nibyo byasohotsemo abarwanyi ba AFC 23. Igisirikare cya leta ya Congo FARDC nubwo kitarakira hanze itangazo ryemerera ingabo zacyo kujya mu bice abarwanyi 23 bari kurekura, ariko guverineri w'intara Kivu y'Amajyaruguru we yasobanuye adaciye ku ruhande, yemeza ko AFC 23 koko iri kugenda iva mu bice kandi bamwita Somoka kure, ngo kandi uku kuva mu bice kwabo nta kindi kintu kugamije cyangwa se gusobanuye usibye ko ari ukubahiriza ishyirwa mu bikorwa ry'amasezerano. Ariko Lawrence Kanyuka urumva ko avuga ati twebwe turi kubikora ariko ntimuri kubikora. Ni mu gihe ibice birimo Warikare, Minjenje, Meti na Kanune abarwanya 23 batakiri kubibarizwamo. Rubero aho bita Miriki, Runyasenge, Kirikiri, Vukununu, Mambasa, Kanyambi, Arimbongo, Kitsumbiro, Katondi,
Kasima, Kipese, ibyo bice nabyo batakirimo kubibarizwamo. Ni imyanya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 4. Uduce 14, uduce 14 twose aba barwanyi ba FC23 ntatwo bagifite mu bugenzuzi, bamaze kugira iki, bamaze kuturekurana. Uduce tutari dukeya nanone, ndetse n'uduce rwose ubona ko ari twinshi, ariko uyu munsi ngira ngo turaza kugira icyo tuvuga ko inda ya 23 irimo kugenda igerageza kubahiriza by'aya masezerano ya Doha ndetse na Washington nk'uko babivuga, mu gihe twaba tubona ko izi zasakiye batangiye kuzirekura, cyangwa se wenda ahangaha muri Rucuru ndetse kavuga cyangwa muri Kivu y'Amajyepfo, nyuma y'uko wenda twaba tubona ko hari ibice bagerageje kugenda bigarurira. Naho mu gihe ibi bitara byo muri Vangongo muri Ruperu na Warikari n'ubundi ibice bari bafite ahangaha ntago n'ubundi ari ibice byari bifite icyo bisobanura cyangwa se byafatwaga nk'ingenzi, ni ibice byari biri aho ngaho. Rero ukabona ko bavuga bati birashoboka, ni byiza ibyo bari gukora, ariko haracyari urugendo rwo gusobanura byinshi cyangwa se iby'ingenzi kuri iki gikorwa. Abo ni bande? Uruhande rwa leta ruvuga ruti twebwe turacyaryamiye amajanja, twebwe turacyakora operation cyangwa se ibikorwa byo kugerageza gucunga ndetse no kurinda ko mu by'ukuri umwanzi ashaka kuduca muri umwe, kuko ibihe 23 ishaka kubikora, habaho kwirara bugacyageze za Butembo, wari uzi ngo ivuye ahangaha za Kipese, ivuye ahangaha za Limbongo, mu gihe Italiyani akageze Rubero Centre ugasanga iramutse rwose yagezeyo. Ibyo rero FARDC bati nibyo tutaza gukora, ati ni ikosa rwose tudashobora kuba twakora, ni ikosa tudashobora kuba twagamo, ati twebwe turaza gukomeza kuba turi maso. Nibyo nababwire ku munsi w'ejo amakuru arimo arusha kugenda amenyekana, nuko igisirikare cya leta Kongo FARDC mu bice bimwe na bimwe gikomeje n'ubundi gukora ama operation. Nabwiye ko ku munsi w'ejo ububiko bw'intwaro bwa Cyanzu bwashyizwe hasi. Rero ni amakuru yaje kugenda amenyekana, bivuga ko kandi nanone abarwanyi bagera kuri 12 bamanitse amaboko ndetse n'intwaro zabo ku itariki 26 z'ukwezi kwa gatatu, nibwo byabaye muri operation Skora ya kabiri. Ni ibikorwa biri gukora muri Kivu y'Amajyepfo na Kivu y'Amajyaruguru. Abarwanyi 12 nyuma yo kubona ko n'ubundi ababafashaga bari kugenda babasiga, ngo biravuga ko bahise bavuga bati twebwe intwaro zacu turazirambitse. 12 rero barimo n'abagaragajwe rwose bagera kuri 3 sura yabo, 12 guhera ku itariki 23 z'ukwezi kwa gatatu, bamanitse amaboko nk'uko amakuru agenda abitangaza cyangwa se abivuga. Baravuga bati twebwe rwose dushyize hasi intwaro zacu, ndetse ngo mu byo bamanikanye amaboko nyine harimo n'izo ntwaro basanzwe barwanisha z'abarwanyi ba FC23 bari barabahaye. Nabwe nti rero aba bantu bagenda bamanika amaboko barimo bari gukoraho cyane ya 23, kuko buriyo bamanitse amaboko gutya n'amakuru bafite amwe bagenda nyine bayamena cyangwa se bagenda bayatanga, ugasanga nyine FC23 irimo ibyayo bigenda bimenyekana gake kandi nyine niko bigomba kugenda. Ni bimwe mu bimenyetso n'ubundi biri kuranga gutsindwa kw'abarwanyi ba FC23 n'ubundi. Ni mu gihe Leta Zunze Ubumwe za Amerika zanamaze gusaba ko imyanya yose cyangwa se ibice byose abarwanyi bagiye bigarura cyangwa se bafashe kuva muri Kivu y'Amajyepfo, Kivu y'Amajyaruguru n'ahandi mu duce tugiye dutandukanye, bagomba kugira iki, bagomba kubivamo byanze bikunze, bagomba kubivamo. Bati mubivemo rwose, mu bisubize bene byo, nibitagenda gutyo biraza kugorana. Ese Kinshasa yo iraza kwemera ibyo uyu mutwe ubasaba cyangwa se nta kindi kintu bisobanuye cyangwa se bivuze ko urugamba n'ubundi leta ya Kinshasa irusoje gutya cyangwa se irurangije gutya? Haraza kubaho gukomeza kwibaza byinshi rwose ndetse no gutekereza byinshi
ku birimo kurushaho kugenda bibaho, ko ibintu bigenda bigera. Felix Tshisekedi rero yakomeje kugenda agenda hirya no hino, ngira ngo ubwo murimo baragenda babona ko ingendo ze zirimo zirarushaho kugenda zitanga umusaruro, mu gihe Mossad Balouzi, intumwa nkuru ya perezida Donald Trump, ndetse akaba anahagarariye ibibazo bya Amerika ku ruhande rwa Afurika, mu gihe avuga ati ingabo zihari z'u Rwanda zigomba gutaha, ubuyobozi bwa leta bukagaruka mu bice 23 yafashe, ati kandi izi nyeshyamba zigahagarika ibikorwa byose zibiri gukora kugira ngo amahoro n'umutekano biboneke. 23 nayo ikavuga iti muri kubogama kuki namwe mutavuga ibyo twifuza, ariko ukumva ko nyine ibintu birushaho kugenda bikara ku ruhande rw'izi nyeshyamba. Ngayo nguko kambashimira mbabwiye mwakoze kudukurikirana, murakoze cyane kubana natwe muri amasaha mu gitondo. Turaza gusura mu masaha ari imbere, nabwo turaza kuba tugaruka ku makuru y'ibigezweho. Murakoze cyane, mugire ibihe byiza, mukomeze kugubwa neza kandi mugire umunsi mwiza.